Yesu nashimwe, bakunzi ba Yesu avugwe neza official, turongeye tunejejwe n'Imana kandi ko iduhaye kuramuka. Imana yacu ntihabwe icyubahiro mu izina rya Yesu Kristo. Iki ni igitondo cya nyuma muri uyu mwaka tugize ku munsi wa nyuma n'undi wo kuwusoza, igitondo cyiza cyo kuramyamo Imana, cyo guhimbaza Imana, cyo kuragiza Imana. Kandi gahunda zacu z'uyu munsi, dushimira Imana uburyo yabanye natwe, uburyo yakomeje kuturinda, uburyo yakomeje kutuzigama, tuyiragiza kandi n'ubundi n'ibiri imbere kugira ngo ukuboko kwayo kwiza gukomeze kuba mu ruhande rw'umuntu wese. Imana niba umugisha mu izina rya Yesu. Kasome ku ijambo ry'Imana, hanyuma turisengeremo, dusenge Imana, tuvuge ngo: "Mana, turagushimiye ibyo wakoze muri uyu mwaka." Uyu munsi twirirwe dushima Imana, dutekereza ku mirimo itangaza Imana yakoze. Imana yacu ntihabwe icyubahiro. Reka dusome Zaburi ya 150, turahasoma hose, hanyuma ijambo turarisengeramo, isengesho ryo gushima Imana. Uyu munsi ntabwo tujyana ibyifuzo cyane imbere y'Imana, munyemerere tuze gushima Imana. Haranditse ngo: "Haleluya, haleluya." Biravuga ngo Imana ishimwe. Mushimire Imana ahera hayo, mwishimire mu isanzure ry'imbaraga zayo, muyishimire iby'imbaraga yakoze, muyishime nk'uko bikwiriye gukomera kwayo kwinshi. Muyishimishe ijwi ry'impanda, muyishimishe neberu n'inanga, muyishimishe ishako n'imbyino, muyishimishe ibifite imirya n'imyirongi, muyishimishe ibyuma bivuza amajwi mato, muyishimishe ibyuma birenga. Ibihumeka byose bishima Uwiteka. Amen. Imana yacu nishimwe kandi Imana ntihabwe icyubahiro. Birakwiriye ko dushimira Imana. Zaburi 147, umurongo waho wa mbere niwo twatangiriyemo, dutangiriye gahunda ku babyibuka. Ijambo rivuga ngo ni byiza kuririmbira Imana yacu ishimwe, ni uko igikundiro kandi gushima kurakwiriye. Tugarutse rero n'ubundi tuvuga ngo birakwiye ko dushima Imana ibyo yakoze, kugira ngo umuntu abone asoje umwaka, ageze ku munsi wa nyuma wawo. Ntabwo ari imbaraga zacu zikora imirimo nk'iyo, ntabwo ari uko twari abagabo b'ibigango, ntabwo ari uko twari abagore bashoboye, ntabwo ari uko twari abakobwa beza cyangwa abasore b'uburanga b'igihagararo, ahubwo ni Imana yahatubereye. Imana ishimwe. Hari indirimbo ivuga ngo hari abagore beza bitondaga, bari bazi gucunga iby'ingo zabo, hari abakobwa beza b'uburanga, hari abasore beza b'igihagararo, ariko bose bagiye bagenda mbareba, nawe ubareba, ndetse ibyabahitanye nanjye byari kumpitana, nawe kandi byari kuguhitana. Ariko uyu munsi urahumeka kandi uri muzima, ufite impamvu zo gushima Imana. Rero gushima Imana kurakwiriye, ni uko igikundiro cyinshi, ni ukuri gushima kurakwiriye. Imana ntihabwe icyubahiro. Dushimire Imana rero ahera hayo, tuyishimire iby'imbaraga yakoze, tuyishimishe amajwi yacu, tuyishimishe imbyino ku babona uko babigenza, tuyishimishe imirimo kandi nabyo ni byiza, tuyishimishe ibyuma bivuga cyane ndetse n'ibivuga buhoro. Mu buryo bwose buhari bwo gushima Imana, dushima Imana ibyo yakoze muri uyu mwaka, dushima Imana ibyo yadukoreye, dushima Imana uburyo yaturwaniriye, dushima Imana uburyo yatuvugiye, dushimire Imana uburyo yagiye idutabara. Igikomeye kuruta ibindi kandi, dushimire Imana ko ubugingo bwacu bukiri buzima, tukibasha kuvuga izina ryayo muri ibi bihe bimeze uku nguku. Ni ukuri Imana yacu ntihabwe icyubahiro mu izina rya Yesu Kirisito. Rero ndumva nifuza ko dukunze kugira umwanya wo gusenga Imana, tukazana ibyifuzo cyane cyane bikaba byinshi, tugasaba bikaba byinshi, ariko kandi noneho munyemerere isengesho dusenga rize kwiganzamo amashimwe, tuze kwibuka ibyo Imana yakoze, tuze kuzirikana ineza yayo yabanye natwe. Imana ntihabwe icyubahiro. Amen. Ngo turirimbane agakorasi gato cyane, hanyuma dusenge Imana n'ubundi tuyishimira ibyo yakoze, tuyishimira uburinzi bwayo twabonye, ndetse tuyishimire gukomera kwayo kwinshi nk'uko ijambo ribivuze. Imana ihabwe icyubahiro mu izina rya Yesu Kirisito. Imirimo wakoze Mana, imirimo wakoze Mana, tuyikusanirije hamwe. hamwe, tukuramburiye amaboko, ishimwe ni iryawe. Imirimo wakoze Mana, imirimo wakoze Mana, bikusanirije hamwe, tukuramburiye amaboko, ishimwe ni iryawe. Imirimo wakoze Mana, imirimo wakoze Mana, bikusanirije hamwe, tukuramburiye amaboko, ishimwe ni iryawe. Imirimo wakoze muri uyu mwaka, imirimo wakoze mu minsi yose itambutse, tuyikusanirije hamwe, tukuramburiye amaboko, ishimwe ni iryawe. Hari abo wakijije indwara bari barwaye, hari abo wishyuriye amadeni byabayobeye, tubikusanirije hamwe, tukuramburiye amaboko, ishimwe ni iryawe. Imirimo wakoze Mana, imirimo wakoze Mana, tuyikusanirije hamwe, tukuramburiye amaboko, ishimwe ni iryawe. Hari abo watabaye badafite umutabazi, hari abo wavugiye Mana babuze uwo kubavugira, tubikusanirije hamwe, tukuramburiye amaboko, ishimwe ni iryawe. Imirimo wakoze Mana, imirimo wakoze Mana, tuyikusanirije hamwe, tukuramburiye amaboko, ishimwe ni iryawe. Abo wahaye urubyaro muri uyu mwaka, abo wubakiye ingo muri uyu mwaka, tubikusanirije hamwe, tukuramburiye amaboko, ishimwe ni iryawe. Imirimo wakoze Mana, imirimo wakoze Mana, tuyikusanirije hamwe, tukuramburiye amaboko, ishimwe ni iryawe. Imirimo wakoze Mana, imirimo wakoze Mana, tuyikusanirije hamwe, tukuramburiye amaboko, ishimwe ni iryawe. Imirimo wakoze twayibonesheje amaso, imirimo wakoze yose tuyikusanirije hamwe, tukuramburiye amaboko, ishimwe ni iryawe. Waduhaye amahoro mu gihugu, waduhaye gutuza tugubwa neza, tubikusanirije hamwe, tukuramburiye amaboko, ishimwe ni iryawe. Waraturinze Mana mu ngendo zose twakoze, wabaye mu ruhande rwacu, twabonye gutabarwa, tubikusanirije hamwe, tukuramburiye amaboko, ishimwe ni iryawe. Abagabo warinze muri uyu mwaka, abasore warinze muri uyu mwaka, tubikusanirije hamwe, tukuramburiye amaboko, ishimwe ni iryawe. Abakobwa warinze muri uyu mwaka, ababyeyi warinze muri uyu mwaka, tubikusanirije hamwe, tukuramburiye amaboko, ishimwe ni iryawe. Imirimo wakoze. Mana, imirimo wakoze Mana, tuyikusanirije hamwe, tukuramburiye amaboko, ishimwe ni ryawe. Warinze abanyeshuri bari ku mashuri, wabanye n'ababyeyi babo, ubaha ubushobozi, tubikusanirije hamwe, tukuramburiye amaboko, ishimwe ni ryawe. Hari abo wasamye ingo zabo zari zigiye kuvaho, wakoze imirimo ikomeye urongera urabubakira, tubikusanirije hamwe, tukuramburiye amaboko, ishimwe ni ryawe. Imirimo wakoze Mana, imirimo wakoze Mana, tuyikusanirije hamwe, tukuramburiye amaboko, ishimwe ni ryawe. Ubereye amashimwe Mana, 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 ubereye amashimwe Mana. Babyeyi bagushime Mana, rubyiruko ruguhimbaze Mana, ubereye amashimwe Mana, ubereye amashimwe Mana, ubereye amashimwe Mana, ubereye amashimwe Mana. Shima Imana mutima wanjye we, shima Imana mutima we, shima Imana mutima wanjye we, shima Imana mutima we, shima Imana mutima wanjye we, shima Imana mutima we, nezerwa Imana mutima wanjye we, shima Imana mutima we, uburinzi bukomeye wabonye, shima, shima, shima Imana mutima we, shima Imana mutima wanjye we, shima Imana mutima we, nezerwa Imana mutima wanjye we, shima Imana mutima we, Imana warayibonye mutima wanjye we, shima, shima, shima Imana mutima we, waratabawe, shima, shima, haleluya, shima Imana mutima we, shima Imana mutima wanjye we, shima Imana mutima we, shima Imana mutima wanjye we, shima Imana mutima we, muri uyu mwaka mutima wanjye we, wabonye Imana, shima Imana mutima we, uburinzi bukomeye bwakugezeho, shima, shima Imana mutima we, shima Imana mutima wanjye we, shima Imana mutima we, Shima Imana, mutima wanjye we. Haleluya, haleluya, shima Imana, mutima we. Amen. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Dusenga isengesho ryo gushima Imana. Mana ishobora byose, Mana yo kwizerwa, Mana yo kwiringirwa, Mana y'imbabazi nyinshi, nyinshi, nyinshi. Ijambo ryawe ryarambwiye ngo imbabazi zawe zihora zunguka uko bwije n'uko bukeye. Izi mbabazi zihora zunguka, ni ukuri turazishimiye. Zabonetsemo uburinzi, zabonetsemo gutabarwa gutandukanye. Mana, twarakubonye. Imbabazi zawe zihora zunguka zaradukurikiranye, ziturindira mu bicuku by'ijoro, ziturinda ari ku manywa, ziturinda dusinziriye, ziturinda turi maso. Izi mbabazi zihora zunguka zatumye tuba amahoro. Turagushimiye Mana, izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Turagushimiye, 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 turagushimiye Mana, turagushimiye. Izina ryawe nirishyirwe hejuru. Uri Imana yumva gusenga, uri Imana yita ku batagira shinge na rugero, uri Imana ivugira abadafite uwo kubavugira, uri Imana irwanirira abera, uri Imana ikwiye ishimwe, ikwiye ishimwe, icyubahiro no guhimbazwa. Turagushimiye Mana. Uririmbye yararirimbye ngo shima Imana, mutima wanjye we. Mana, ubereye amashimwe, ubereye amashimwe ari mu gitondo, ubereye amashimwe izuba rirashe, ubereye amashimwe ni munsi, ubereye amashimwe mu gicuku cy'ijoro, ubereye amashimwe amasaha yose agize umunsi, ubereye amashimwe mu kwezi no mu mwaka ndetse mu myaka. Uri Imana ibereye amashimwe, izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Tugushimiye uburinzi bwawe bukomeye twabonye Mana we, imyaka yose tumaze, bakuru n'abato turagushimiye, ariko by'umwihariko uyu mwaka turimo gusoza, tugushimiye ko wabaye Imana, wabaye Imana, wabaye Imana, wabaye Imana, wabaye Imana, wabaye Imana, wabaye Imana. Maso yacu yarakubonye, amatwi yacu yarakumvise, imitima yacu yaguwe neza no kumva Imana mu ruhande rwacu. Turagushimiye Mana, turagushimiye ko imbabazi zawe zatumye turindwa tukaba tugeze kuri uyu munsi. Turagushimiye ko imbabazi zawe zatumye ingendo zacu ziba amahoro tukaba tugeze uyu munsi. Turagushimiye ko n'ibibazo twahuye nabyo, n'intambara twahuye nazo, iz'umubiri n'iz'ubugingo, ko zose wagiye uzidutsindira. Niwe waturwaniriye, kandi ubwo waturwaniriye kuva kera kose uzongera uturwanirire kuko uri inyangamugayo. Turagushimiye Mana, izina ryawe nirishimwe. Turagushimiye Mana, tuzanye ishimwe ry'abagabo warinze, warabarinze, bari gushakisha ubuzima, ubarindira mu ngendo, barindira mu ngo zabo. Hari abo warinze bari kubikwa, bari kubaka, ntibahanutse ngo ahabo hibagirane. Hari abo warinze batwaye ibinyabiziga, hari abo warinze bari mu mihanda bagenda, hari abo warinze mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Warakoze Mana, ntuhabwe icyubahiro. Tuzanye ishimwe ry'abasore warinze mu byiciro byabo, aho baherereye hatandukanye, mu bihugu bitandukanye. Wagize neza kurinda abantu bawe uyu mwaka, abantu bakaba amahoro. Wagize neza kuzigama abantu, kuko hari abagiye tutarushaga icyubahiro cyangwa gukomera, ndetse tutarushaga umumaro, ariko nitwe warinze mu gihe nk'iki kugira ngo tugukorere Mana. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Tuzanye ishimwe ry'abakobwa warinze, wowe warinze muri uyu mwaka ni benshi, warwanya intambara nyinshi kugira ngo abantu bawe babeho. Turagushimiye Uwiteka, izina ryawe nirihimbazwe. Tuzanye ishimwe ry'ababyeyi warinze, abo warinze mu ngendo, wowe warindiye mu kazi, wowe warinze basinziriye, wowe warinze bari mu ngo zabo, wowe warindiye mu bitaro, wowe warindiye ku maseta babyara, abo warinze babagwa ubundi burwayi butandukanye, abo warinze barwaje, abo warinze bari mu bigeragezo, kuko kw'Imana kwabasanzeyo ni ukubarindirayo baba amahoro kubw'ubuntu bwawe. Iryo shimwe turarigushimiye. Tugushimiye abana barindiye mu nda za ba nyina muri uyu mwaka, bakabamo bakaba amahoro, ukabaha kuvuka ari bazima. Turagushimiye kubw'iryo shimwe. Turagushimiye Mana, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Tugushimiye abo barindiye mu mato, barimo bagenda bagashya, batazi aho bari bwerekeze, ndetse n'abo bari batwaye, ukabageza aya mahoro. Iri shimwe turarigushimiye Mana, icyubahiro ni ikibi cyawe. Turagushimiye Yesu, wowe warindiye mu modoka, wowe warindiye kuri moto, wowe warindiye ku magare, wowe warindiye mu kirere. Ukuboko kwawe kwiza kwabanye n'abantu bawe, none bari gusoza umwaka, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Mana nushimwe, ibyo wakoze ntitwabirondora ngo tubirangize. Tugushimiye imirimo itangaje wakoze mu kwezi kwa mbere, izina ryawe rihimbazwe. Abo wubakiye ingo, abo wakoreye ubukwe batari bafite uwo kubarengera, batari bafite indi nkunga uretse iyawe, ubakorera byose urabyuzuza. Dushimanye nabo, izina ryawe rihimbazwe Mana. Turagushimiye abanyeshuri wishyuriye ishuri muri uyu mwaka, babonaga nta minerivare, ugaca inzira bakayibona. Tugushimiye Mana, diporome watanze muri uyu mwaka, ababonaga nta nzira bakabona uratabaye. Tugushimiye ukuboko kwawe kwiza kwabanye n'abantu bawe Mana, izina ryawe nirihimbazwe. Tugushimiye abo wahaye akazi muri uyu mwaka, tugushimiye abo wahaye buruse bakajya kwiga, baragusabye ngo nuce inzira bazagushima. Harimo n'ababyibagiwe ntibaba bagishimiye iryo shimwe, ariko iri shimwe naryo turarigushimiye Mana. Ibyo wakoze ni byinshi, ntitwabirondora ngo birangire. Icyo tuzi ni uko uri Imana yahabaye. Ni wowe Mana yahabaye, ni wowe uhagarara mu itangira ukavuga iherezo, ni wowe uhagarara mu gihe kiriho ukavuga ikitaraza, kandi ukarinda ijambo ryawe ibihe n'ibihe kugira ngo urisohoreze uwo waribwiye. Turagushimiye Mana, tugushimiye abo wahaye kubaka inzu muri uyu mwaka bakazivamo, bakazibamo, bakava mu bukode. Ishimwe ni iryawe Mana, warakoze. Tugushimiye kandi abo wahaye ubushobozi bwo kwishyura ubukode babonaga bidashoboka, nuhimbazwe Mana. Byashoboka ko babyibagiwe, bumva nta n'icyakoretse, ariko dushimye iri shimwe kuri Mana yagiye ica inzira. Izina ryawe rihimbazwe Yesu. Ndagushimiye, ndagushimiye uko uri umunyebambe ryinshi, imbabazi zawe ni koko zihora zunguka. Dushimiye abo wahaye agakiza muri uyu mwaka, bari bishwe n'ibyaha, bari bishwe n'urumogi, ubusambanyi n'ibindi, ariko ukabarokora urupfu rw'ibyaha ukabuha agakiza. Dushimye iryo shimwe ku bwabo, icyubahiro ni kibi cyawe Mana. Urakomeye, uri umunyembaraga, nawe muhanye nawe muzahwana, icyubahiro cyawe nawe muzagisangira. Uri Imana yihariye, uri Imana yihagije. Tugushimiye kandi abo wohojeje amarira muri uyu mwaka, barize igihe kirekire, bahoraga barira, ariko none babonye gutabara kw'Imana. Turagushimiye ku bwabo, izina ryawe rihimbazwe. Uri Imana ishobora byose. Rero ukuboko kwawe kw'imbaraga kwagiye kurokora abantu, kwagiye kuzura abari bapfuye. Warakoze Yesu, uhimbazwe cyane. Tugushimiye abo warokoye impanuka, bari babona birangiye, ariko ukabarokora, ukabatabara, ukabakura mu rupfu. Nubwo bahuye n'ibibabaza umubiri, ariko warabazigamye nabo ngo bashime kubw'ibyo wakoze. Turagushimiye ku bwabo, izina ryawe ririhabwa icyubahiro. Turagushimiye kandi ko n'abahuye n'amakuba yo kugira ibyago bagapfusha ababo, ko wabakomeje ubuzima bwabo bugakomeza muri uyu mwaka, bakaba uyu munsi bawusoje ari amahoro. Izina ryawe rihimbazwe Mana. Tugushimiye ibyo wakoze ni byinshi, nubwo tutabirondora ngo birangire, ariko tuzi ko ari wowe Mana yahabaye. Ni koko, niko kuri, imbabazi zawe zihora zunguka, uri inyangamugayo, imbabazi zawe zihora zunguka, twarazibonye, uri Imana. Icyubahiro ni kibi cyawe. Turagushimiye Uwiteka, imirimo yawe ni myiza kandi ni myinshi, iratangaje, nawe wayivuga ukwiri. Icyo tuzi neza ni ukuri Imana yahabaye. Uhimbazwe Mwami w'abami, ibyo wakoze ni byinshi, sinzi ko twabirondora ngo bishire, ariko icyo tuzi ni ukuri Imana yabaye mu ruhande rw'abantu bayo. Wakomeje imitima yari itenebutse, ava sukuma warayaramiye, amaboko ananiwe warayafashe, ababuze ibyiringiro warabibahaye, abariraga warabahojeje. Turagushimiye Mana, izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Tugushimiye imfubyi waramiye muri uyu mwaka, ukazicira inzira zikiga, ukazambika, ukazigaburira, ukazibungabunga. Dushimwe Mana, nuhabwe icyubahiro. Tugushimiye abapfakazi wahumurije, ukabaremera ubuzima, ukabaha ibyo bari bakennye ngo babeho bagire ubuzima. Dushimwe Mana, ibyo wakoze muri uyu mwaka turabigushimiye, turabigushimiye. Icyubahiro ni kibi cy'Imana yacu. None rero Uwiteka, tukuragije n'ibiri imbere, ubwo tuwusoza, tukinjira mu wundi, ukuboko kw'Imana kwinjiraneyo natwe. Utujya imbere, uringanize imisozi, ataringaniye uharinganize, bidashoboka ubishobore, bitariho ubireme, bituzuye ubyuzuze, ikiruta byose ubugingo burindwe kuruta ibindi birindwa. Duhe ubwenge nyakuri, Mwuka Wera tuyobore, natwe twemere tumuyoboke, kuko azatugeza ku rugero rukwiye rwo kubana nawe, kukubaha no kukubahisha, kandi utweze aho tutakiranutse neza. Muri uyu mwaka turimo gusoza, ibyo tutujuje twari kuzuza, utubabarire Mana, kandi uduhe imbaraga kugira ngo twuzuze ibisigaye imbere, kuko nicyo uduhamagariye kandi nicyo uturindiye. Tugushima ibyo wakoze, tukuragije ibiri imbere mu izina rya Yesu Kristo, amen.